Mwitabe, itaba. Ni itegeko se? Chérie, itaba telefone. Ni itegeko. Oya, yitabe. Ko waguhamagaye uranga kumwitabira iki? Ase ndi. Dore ngiyi iracyariho, yitabe. Oya, itaba, itaba, itaba iyo telefone, chérie. Yavuyeho. Twumvikane, itaba iyo telefone. Yavuyeho. Ubu se ntabwo nzi kureba telefone? Ubu se ndi impumyi? Njyewe ndi impumyi ku buryo ntashobora kureba telefone? Ese nkubwiye kuri impumyi njyewe? Ngugeze wumva nkubwira kuri impumyi? Hanyuma kuki udashaka kwitaba iyo telefone? Telefone se ni iyawe? Telefone ni iyanjye, mfite uburenganzira bwo kwitaba uwo nshaka igihe nshakiye. Niba ntashaka Igihe kwitaba- ushakiye ari uko nagiye. Wagiye Ntari muri ino nzu. Nese iyo wagiye usiga kamera ngaho ku buryo ubona ko ryari igihe nitaba cyangwa ntitaba? Ibyo nyine nibyo uba urimo, nibyo uba ushaka nyine. Na n'ubu ngubu ubu urimo urasenga Imana ngo ngende, nsohoke hano mu nzu ngende. N'undi wo kugira ngo nirwaye nawe uri gunesha umutwe, uri kunkontorora, wagenda, gira vuba ugenda ahubwo. Jesus Christ.